mu karere ka Gicumbi mu murenge wa Nyamiyaga abubatse ikigo nderabuzima cya Nyamiyaga baratabaza ubuyobozi bw'akarere bavuga ko batishyuwe amafaranga bakoreye dore ko uyu rwiyemezamirimo yahagaritswe atabishyuye. Nyamara ubuyobozi bw'umurenge wa Nyamiyaga bwo buravuga ko iki kibazo butari bukizi ariko ngo bugiye kugikurikirana. Inkuru irambuye na mugenzi wacu Kamiri Ndikumana. Hashize imyaka 6 habanje rwiyemezamirimo atwishyura neza, ubundi mwo hagati ntiyatwishyura, tujya kubaza ku karere ka Gicumbi, hanyuma baratubwira ngo bazatwishyura, baraza badukorera lisite ku murenge wa Nyamiyaga, hanyuma babijyana ku karere baratubwira ngo tuzishyurwa mu mezi makeya. Ari akarere katwambuye kuko rwiyemezamirimo tumuhamagara akatubwira ngo amafaranga yanyu arahari. Aba ngo bamaze imyaka yose basiragira ndetse n'ubuyobozi bubizeza ko aya mafaranga buzayabaha, ariko ngo byaranze bahora mu ngendo n'amaginga ngo bagisaba ubuyobozi bw'akarere kubishyura nk'uko ngo buhora bubibasezeranya. N'ubu muri iyi minsi yashize baje nahanga batubwira ngo bagiye guhamagara rwiyemezamirimo ngo akarere karatsinzwe ngo baze tubarane imigizi barebe icyo twakoze n'ibindi nka gutyo ngo bone kutwishyura twaragejeje twarahebye. Ubukene twarabugize, abana bacu ntibajya mu mashuri, ahubwo mutuvuganire nibura bazaba nyakubahwa perezida wa repubulika ziyamaze baduhaye amafaranga yacu. Umuyobozi w'akarere ka Gicumbi Emmanuel Nzabonimpa tumubaza kuri iki kibazo yatwijeje ko agiye kudushakira amakuru arambuye kuri iki kibazo n'impamvu yatumye bimara imyaka yose, gusa kuva ubwo ntiyongeye kwitaba telefone kugeza ubwo twatunganyaga iyi nkuru. Cyakoze umuyobozi ushinzwe imari n'ubutegetsi muri uyu murenge wa Nyamiyaga Manishimwe Jean de la Croix avuga ko iki kibazo koko gishingiye kuri rwiyemezamirimo, ariko ngo mu makuru bahawe n'akarere nuko uyu rwiyemezamirimo ngo yemeye kuzishyura mu gihe cya vuba nyuma ngo yo kwemeranya n'ubuyobozi umwenda bereyemo abaturage. Twari twakoze raporo yabo nkurikije aho ikibazo kigeze ko twari n'ubufatanye n'akarere, ari habayemo no gukorana na rwiyemezamirimo kugira ngo rwiyemezamirimo arebe umwenda bafitiye abaturage.